ndamutse nkubajije nti mbwira umukire wa mbere ku isi, okay, ndabizi wamumbwira. Ahantu hose baramuvuga, niwe nyir'urubuga rwa X, yitwa Elon Musk. Ariko se nkusabye ko umbwira 10 ba mbere watunze agatubutse kurusha abandi ku isi, wabambwira? Ndabizi byagusaba kubanza kujya kuri Google ugakora search, wamara gukora search ukabona imitwe y'inkuru myinshi ibivugaho. Ariko ku mwanya wa mbere wasanga Forbes. Ku muntu usanzwe areba uru rutonde, we ntibyamusaba gushidikanya arebera ahandi. Yahita ajya kuri Forbes akareba uru rutonde, nta nubwo byamusaba gutekereza cyane, ibyo yahasanga yahita yemera ko ari byo nyine. Ese kubera iki Forbes? Kubera iki buri uko umuntu avuze urutonde rw'abakire ba mbere ku isi, uwo ari we wese ahita areba kuri Forbes, mu gihe hari n'ahandi henshi ushobora gusanga uru rutonde. Urugero nka Bloomberg Business Week, Fortune, Billionaire Magazine, The Economist n'ahandi henshi cyane. Muri iki kiganiro ngiye kubwira uko Forbes yubatse icyizere ku buryo abantu bayizera bigeze aha. Banza ukore subscribe ubundi ukurikire iki kiganiro kugeza ku musozo wacyo. Nguhaye ikaze. Mbere yuko nkubwira uko Forbes yubatse ishusho yuko abantu bayizi no munsi, birasaba ko mbanza kukubwira uko yashinzwe. Ubundi Forbes magazine yatangijwe n'umugabo witwa Betty Charles Forbes wavutse mu 1880. Yarazwi cyane ku izina rya BC Forbes. Yavukiye muri Scotland aza kwimukira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mwaka w'1904. Akora bwa mbere nk'umunyamakuru, hanyuma aza kuba umwanditsi w'imari ku binyamakuru bikomeye birimo New York Journal of Commerce na New York American. Yashinze Forbes magazine mu 1917. Forbes yari ifite inyota yo gutangaza inkuru z'ubutsinzi mu bucuruzi no gusobanura ibikorwa by'abayobozi bakomeye n'abafite ingaruka zikomeye mu isi y'ubucuruzi. Ku buyobozi bwe, iki kinyamakuru yashinze cyamamaye kubera gukora inkuru zisesenguye ku bantu n'ibikorwa byabo, ndetse no gukurikiza ukuri, ariko nanone kwa kuri gufite ibimenyetso. Ubu noneho nakubwira ibintu byafashije Forbes kubaka icyizere ikamera uko tuyibona uyu munsi. Kimwe mu bintu bikomeye cyane bituma ikigo cy'itangazamakuru cyubaka icyizere mu basomyi bacyo no mu bagikurikira ni ukudahindagurika mu mikorere. Iyo ikinyamakuru kimaze igihe kirekire gitangaza amakuru y'ukuri, byongera icyizere mu mitima y'abasomyi bacyo. Forbes ndetse na Walter Dre wari general manager wa Magazine of Wall Street, ku ntangiriro intego yabo yari isobanutse kandi ifite icyerekezo. Intego yabo yari ugutanga amakuru y'ukuri yimbitse kandi ashingiye ku bimenyetso ku bijyanye n'ubucuruzi, imari ndetse n'inganda. Mu myaka myinshi yakurikiyeho, Forbes ntiyigeze irangwamo imyandikire idafite umurongo cyangwa ngo ikururwe n'inkuru zishamaje. Ahubwo bakomeje kugendera ku murongo wabo udahinduka wo kwandika ku bukungu, ubuyobozi ndetse n'udushya. Forbes magazine kandi ikoresha uburyo busobanutse mu gukora urutonde ku buryo umuntu wese ashobora kubisuzuma. Zimwe mu ntonde Forbes ikora harimo World's Billionaires List, Forbes 400, 30 under 30, World's Most Powerful Women, kugeza kuri Best Employers Lists. Forbes ishyira ahagaragara amakuru y'ubusobanuro bugaragara ku buryo ikoresha mu gukora buri rutonde. Urugero twavuga nko muri Billionaires List isobanura neza uko ubukire bubarwa hifashishije amakuru rusange nka stock prices n'ibipimo by'imbere mu kigo, bishingiye ku mitungo izwi n'ibiganiro na ba nyir'ibigo. Itangaza kandi itariki nyayo aya makuru y'ubukire yabariweho, kugira ngo abasomyi basobanukirwe ko imibare igaragaza ishusho y'igihe runaka, atari ibintu bizahoraho.
Kubera ubunyamwuga bwo kugaragaza inzira ikurikizwa, Forbes iha abasomyi amahirwe yo gupima, kuganira no kugenzura ayo makuru aho kuyemera batayatekerejeho. Ibi kandi binakoreshwa muri 30 under 30 aho Forbes itangaza uko abantu bashyirwa ku rutonde, harimo inzira yo kubatora, abacamanza b'inzobere, ibipimo bigenzura ubushobozi. Ibi byose bituma abantu bizezwa ko amahitamo abaho ku mpamvu zumvikana, apana kuba ari ibintu biri aho ngaho gusa bidafite ishingiro. Forbes kandi nubwo yashinzwe mu gihe internet itari yagatangiye gukoreshwa cyane, ntirengagije ko icyizere gishingira no ku kuba aho abasomyi bari. Kandi Forbes yabikoze hakiri kare. Mu mwaka w'1996, igihe ibinyamakuru byinshi by'icapiro byari bikiri mu kwibaza ku bijyanye na internet, Forbes yatangije Forbes.com. Ibi byahaye iyi brand intangiriro nziza mu kubaka icyizere cyo kuri internet no gukurura abasomyi bakiri bato bafite ubumenyi buhanitse mu ikoranabuhanga. Mu myaka yakurikiyeho, Forbes yashoye imari mu gutanga ama updates y'igihe nyacyo kuri internet, ibyo bita real time updates. Nubwo bitajya bitangazwa cyane mu ruhame, Forbes ifite amategeko agenga imyandikire n'amabwiriza yo gukosora amakosa bigira uruhare rukomeye mu kubaka icyizere. Iyo habonetse amakosa mu nkuru, akenshi ahita akosorwa kuri internet, yakiyongeraho ibisobanuro bigaragaza impamvu hari ibyahinduwe. Aha twavuga nk'ibyigeze gutangazwa ku witwa Kylie Jenner, aho Forbes yamwise youngest billionaire, bikanandikwa ko yinjiza miliyoni $170 ku mwaka, bikaza guhindurwa nyuma y'uko nyir'ubwite avuguruje ayo makuru. Ubwe kandi anatangaza ko yinjiza miliyoni $50 ku mwaka. Icyo gihe yanavanyweho titre ya youngest billionaire yari yahawe na Forbes, ndetse muri icyo gihe Forbes yanatangaje impamvu yavanyweho titre ya youngest billionaire. Si ibyo gusa kandi, Forbes ihuza abasomyi bayo binyuze mu bikorwa by'imbonankubone, inama mpuzamahanga ndetse no mu mikorere yayo yo kuri social media. Bimwe mu bikorwa bya Forbes bihuza abantu harimo nka Forbes Global CEO Conference, Forbes Under 30 Summit, aho abasomyi babasha guhura n'abanditsi b'inkuru, abayobozi b'amasosiyete akomeye ndetse n'abandi basomyi cyangwa abashoramari. Ibi bikorwa bituma brand y'iki kinyamakuru abantu bayibonamo, aho umusomyi aba atari umuntu usoma inkuru gusa ku rupapuro cyangwa kuri internet, ahubwo akabasha kwinjira mu muryango wa Forbes, ibyo bita sense of belonging. Ku musozo w'iki kiganiro twavuga ko Forbes yubatse icyizere binyuze mu kwegereza abantu, gutangaza amakuru aciye mu mucyo kandi bakagaragaza uburyo bakusanyijemo ayo makuru. Wifuza kugira icyo dusangiza nk'igitekerezo, waca muri comment section hasi ukatubwira, and then tukazakivugaho mu kiganiro cy'ubutaha. Murakoze cyane, mwibuke gukora subscribe kuri ino channel yitwa Mondi Studios, mujye mubona ibyegeranyo nk'ibi ngibi. Thank you.